Aha. Nirebye mwizamu sho ndurasiranyeganyega. Niruka nkazira. Amafoto ngaziranyeganyega. Korumba zinyeganyega zijegajega. Naguzi Uganda cya gitaramo cyabera kitwa nyeganyega. Nyeganyega concert. Nyeganyega kiba ari umuntu. Arango hajyamo umugabo sibyo. Yiko nyeganyega. Munyamukandagira mu kibuga. Umwakutaha. Ngomba kuba ndiyo. Fite umuvandimwe muri jinja yarambwiye ati umwaka utanda kurira ya cyose ariko nawe uzunyeganyega ariko ni nyamukandagire kumba abakinye babaganda shotse ukuntu nakundaga tabu abo twanze tubamanuka saba ikinyamo abasajya eh hera kubuze nanye ndakongereraho tabu rabobakane umu ubona umwe abasajya Vincent Kayinze babiri amanuka kuri uyu wejo bundi ejo bundi ndikubone ni 11 yatapa kadogo ari masi nje mupange 11 baba 11 bayikini uretse kuna gato genda yakatuje mu yubu gatuje katubwire turagenda mu abantu bategereje transfer kubita wiruka nk'icumi bihuse Rwanda Gonzaga Francis aha muri defense hakaza Odochi James urumva Saka Okello hakaza Tabula Abubakar urumva Manfred Kizito aha hakaza Vincent Kaizi Kadogo Alimans yego urumva hakaza uwitwa Dani Wagaruka bwo ubundi niwe nakubwiraga Dani Wagaruka Abibu Kavuma Johnson Bagole hakaza Cheule Lawrence Philip Osozi hakaza Mubilu Hassan butwaye abo Sekaryongo iyo ndabiye abitwa babangida no wakasure yaraje ry'ifaranga rya peri mu 20 bicenyera waratoroka nakina koze hakaza witwa Kabanda John Kalangwa John uramwibuka Kabanda ahubwo Kabanda ni Laurent yari muzi kongomane mukandira warufite dread akagenda utandi twagiye kuzana muzahirwa nyeneye no kuyumva nyamukandagira yasubiye Uganda ifite mu musajya wirukanka cyane hariya ndabakunda cyane yagara amunta inanga boda boda weta so mutangazaje turabitwara gutya rero peri wagiye uyitubwiraho mu minsi ishize n'abantu nabonye babisubiyemo ibya Omborenga Fitina ibya Christian wari wabitubwiye ngira ngo twanabikomojeho ko hari bamwe mu bantu uretse gato hari bamwe mu bantu barakaye ngo mwaharabitse Christian Christian burya nini inshuti yanjye ni umunywanyi wacu Christian burya yanyize inyuma ku ishuri twizeho abimbwiye ejo bundi arambwiye ati nakubonaga wiga mu wa gatandatu niga mu wa mbere nanjye ndashaje ati none arabinyibutsa ati nakinaga n'ikipe y'ikigo ambwira ibyo byose ariko ejo bundi umuntu agira gutya mu cyumweru cyashize aduha nari kumwe na mutangazaji yaha mutangazaji nanjye aho Sekaryongo ari nanjye mbamari muri kumwe ugutwi kwanjye kuregeye atubwira ibya Christian ndaza hano kuri mikoro ndavuga ni Christian ni umunywanyi sindi buge mu nkuru detaye ngo tuyinjiremo umuntu abe yanavuga wenda ni cyatuma atazabona ikipe no mu minsi iri imbere n'ibindi n'umwana muto ukeneye gushaka ikipe rwose n'abashuti be ba Christian ishimwe twagiye tubabwira tuti twinyuriza gitoroshi muri nyamukandagira ariko inkuru twarayitanze Omborenga nawe mutangazaji yatubwiye ibye ndagira ngo ubanze uhere kuri abo bakinnyi babiri utange ukuri nyirizina hanyuma abantu bagiye kumva abakinnyi babasimbura bazasimbura bo ngabo kuri buri mwanya duhereye no kumutoza uri muravugo w'umunyarwanda ugiye gukandagira muri APR ugomba kuko nakubwiye ko muri staff ya APR bateganya ko bazazana umutoza w'umunyarwanda urumva ushe nakubwiraga amashami ariko mashami bye muri polisi n'umutoza uzagumana nayo cyane ari no gushaka abakinnyi ubwo avuye ni Bugande bagiye kumenya nyirizina reka duheraho rero kuri Omborenga Fitina
Nimaho agiranye ibibazo na APR Football Club benda kujya muri mapinduzi. Omborenga bamutumije myitozo bitegura mapinduzi. Omborenga aravuga ati abanyamanga ko bakiri hanze mwarabahaye ibiruhuko. Twegeye mukabuduha ubututu mutugarura bakinye kuturusha. Abari kabaza. Njendi kapteni. Ko kibwe yo mudaduha ibiruhuko nk'ibyabo. Jeza agaruka ruko maze kuruhuka nabo bazi giye bamwabwiye kuza kumva babyanditse muri groupe yabakini. Omborenga yanga kuza mu nyito. Arababwira ati nzaza nange bashe. Kuko ntago bandushije iminota gukina. Uko rete nzira. Kandi ari kapiteni. Rete nzira. Wakinye iminota myinshi muri APR muri champion umwaka. Uwa kabiri Omborenga wa gatatu ni Uruboneka yarakinye cyane. Uruboneka. Sibyo? Atawaturushije iminota yo gukina. Ubwo ni ukuvuga ngo icyo gihe abarimo ba Shaibubu abarimo ba Pavel Nzira bamba uma bari bakiri Pavel Nzira buryo najya ta ariko Pavel baramuci yigeze kubona karuhuka inshuri wapi baramuci oya ariko yageze kujya wapi reka cyagiye yarwaye ariko yagiye wapi barabeshaka oya yagiye wapi ndabikubwira Pavel n'ubwicaye Kigali Pavel nyuma y'ikipe y'igihugu itsinzwe kaburi kitike kujya mu gikombe cy'Afrika oya ariko hari giye mbere yaho yagiye iwabo wowe ndabikubwira cyaje kugera kina maci bamucinye maci yiruka wowe nabajije amakuru barambwira ati Pavel urumva iwaba kandagi nyuma yaho ikipe y'igihugu yibuje kalifikasiyo baramubwiye ati jyana n'ibyawe urabaza bazahirwa n'ubazi wowe urumva ubwo rero Omborenga aravuga ati abandi bakinye b'abanyamahanga ko mwabahaye ikiruko cyenda buri njyewe n'abandi bakinye b'abanyarwanda kuki twebwe mushaka kutugira hutihuti ngo tuze myitozo urumva babwiraga ati batangira n'umutoza fizike n'umutoza urabizi ko Thierry Froger icyo gihe basanze mapinduzi Omborenga arabyanga Omborenga batamubonye myitozo abandi bakinye baragiye bageze baratinya baragenda urumva ariko kapiteni agomba guhagara ku byemezo ariko nanone ni uba urugero rwiza rw'abakinnyi bagenzi niba bavuze bagomba kumusubiza bo bose bamuriye sini baravuga ati ubwo nimba wanze kugiye twe turajyayo yari afite ukuri ukuri kwande mwe sibyo yagomba kujya myitozo akavuga impamvu ari mu kunanirwa ananiwe sibyo kubera ko wenda tubanze tununganire yari umukinnyi uri imbere mu gihugu abandi wenda bashobora kuba bati barabahamagaje indege bari banabaye uruko mapinduzi yaratunguranye bavuga ngo bazayijyamo wenda ariko mu gihugu nabo mu gihugu nyine ukumenya ko isandi zabaguhamagara bitunguranye niho bari maca mikari niho baba bari birori bakubwiye ngo APR ajya wenda kujya gusura umukecuru runaka bavuga ati ugomba kuza kujya gusurayo ntabwo wajya gusa kuza ntabwo wakwanga ngo ajya ko Omborenga ari gutanga impamvu we yagomba gusobanura ibyo byitike ntacyagumura bagenzi be sibyo ubwo umubano utangiye kuba umubano rero na Omborenga na APR utangira kuzama gatosi gutyo ako gatosi rero karaje Omborenga arasigara ntiyajya muri mapinduzi yewe yagombaga no kuva muri mapinduzi yataza kwigira inama ngo yandike asabe imbabazi bamwereka ibaruwa ariko nanone uwitwa Thierry Froger ntiyabikozwaga kapiteni we yahagaritswe ntiyabyemeraga burya iriya desiziyo ni iy'ubuyobozi ariko Froger yari yanditswe ni mu Faransa Froger yaraje ageze muri mapinduzi asanga Omborenga nawe uriyo yabwiye ati ibi ni ibiki ashyiramo nzotanga bamwe pati murabona nzotanga urumva aho niho hatangiye gutaka nzotanga ibirenze ibyo biruta Omborenga kandi nzotanga ari hasi mace zose kugira kimwe cy'akabonye yashyiriye mace hafi eshatu muri ya rushanwa ikinyabuzo mu matsinda sibyo eshatu kina kimwe cya kane na kimwe cya kabiri na finali sibyo yego eshatu ubona adasimburwa abayobozi na bamwe mu bantu muri APR batangira kuvuga ngo nzotanga akina umupira ugezweho reba uburyo atera monte reba uburyo atera santire urumva byahebyo kajya nzotanga ari hasi hano ni nyanza ugereranyije na Omborenga ariko witwa Froger ntakabwete iki kintu mana yanjye bageze i Kigali Omborenga asaba imbabazi amaze gusaba imbabazi Froger yahisemo kubita muri maca nta n'ugagariro Omborenga ategereje Froger nawe uko yari ameze yari kontrere y'ibyo ubuyobozi niho havuye amagambo ngiyo umukinnyi yakabirijwe
Frojones ira ku ruhande. Nibyo nasanda byaruko. Nasanda cyo wenyine. Baravuga ati akabaguye gukina. Atazirara. Ubagamwe ngo barafinda ngo kureka kubanza muri buka bavana muririmba. Agahita mwicaza. Ahubwo akamwicariza iki? Ubwo rero mutangazaje. Ati apam atwitwa umudefenseur ni wigitangaza ati na munyadefenseur turabona nawe. Binjeme. Frojones atari ku uyu mudefenseur wo muswate. Abati n'uyu bose. Bati atumukaseri ati ruwangangana muri system urabizi abandi bataka cyane kugira ngo bagire. Frojones ati agahita ashyira mu capicu katari na. Oya, Frojones uko yari ameze ibyemezo ubuyobozi bwa peri bwafataga. Bwamubwira. We yahitaga ajya kontre. Ari nacyo cyatumye nabo muri diskuru bavuga bati tuzamuha amahirwe yo gusaba akazi. Ati nawe ajya ajya planning abandi. Ubu Korode aho bati Korode ni mwiza kuri gatatu ari huta. Atari kumwege kitsi ane ugomba gukirayo Korode uri umumediateri. Ati urabona akamasoka uburyo wihutisha barosha. Ati ni ngitoranya bajya mu kibuga ni ngitoranya 11. Turaza rero kubigeraho. Noneho. Aho ubuyobozi ntibwaba buri kugendera ku byo bwashakaga muri icyo gihe. Buretse gato ni etape kuri etape. Ntibaba bari kugendera ku byo bifuzaga. Batabonye ubwo Frojones yari ahari akaba ari ibyo bagiye kwa purika yaba babanza utanga bakaguma aba ba Korode bakabona umwanya n'abandi turabigeraho. Icyabaye rero umurenga muri Mapinduzi isanga ibaruwa yomborenga isaba imbabazi. Anareba kuri umukinnyi muri sezo ntawe twabona amasezo yarangije kugura abakinnyi reka tumureke sibyo. Omborenga rero kujya mu kibuga kwe nta muntu witwa umuyobozi witwa mugenzi we igitekerezo handi bavuga ngo turakina tactique ninde wumva yakongeraho niyongeye kuvuga yabaye ikirajya ryumaho. Omborenga ajya mu gahinda ke agakina umupira we wava mu kibuga akigendera. Omborenga nabavugisha bavuga ati ninde watanga igitekereza. Omborenga ati jye ntacyo nongeraho. Ndabonetse ubundi ko bamwatse basari ko bamukuye kuri kapiteni abandi bakavuga ati urabona aho bajya muri meeting Frojones wakabaye dukinisha ibi nibireka da Omborenga wari kapiteni yajya avuga ababubu ati nibashya mu kibuga ndakina n'atashyiramo ni wari umaze muri APR imyaka ubuyobozi bwashaka kumva ibitekerezo by'abakinnyi bakuru akicecekera. Urumva Omborenga ahura n'umuyobozi agaca ku ruhande n'umuyobozi agaca ku ruhande baravuga ati se muntu kata kituvugisha. Urumva asa nk'atishimye uyu muntu turagumana umuntu utishimye. Omborenga ari nabo yageze ahabwira n'inshuti ze mu matwi ati APR nenda stress ngengeze igihe cyo kuyivamo hajya hano niruhukira haya nyine umupira wanjye nta stress. Urumva abibwira inshuti ze ziragenda zimwe ngo nawe nyine ntabwo yari yishimye APR wamwenye tukituki inshuti wacu ubizi ko bivuga ku mumena ndamubona. Urumva baraza bambwiye ati ariko se umuhungu mwamukoze iki katishimye. Urumva uyu muhungu arya karumeze Omborenga agapfana n'ikibuga yava mu kibuga ibyo nibyo nta gikabyo ariko nyine akakora imyitozo nyine ari focused yaba ari no ebana kugera kuri bisi niba bagiye ishorongi kare. Aravuga ati nibyo bintu byanjye ngiye gukora. Omborenga byarangiye rero Omborenga bibuba aricecekera ariko ubwo yari sinye kwereka abayobozi ko atabishimiye cyangwa atishimiye nyine nibyo jeje nibyo nazo ziravuga. Ubwo rero Omborenga byarangiye discipline se akaba yarameze ati nta muntu yavugishaga bya discipline yo bamuce manzi icyo gihe sibyo. Bajyana kumubwira ko discipline yamanutse bamwakubwa gutiga brassari ariko nawe agaruka yaberetse ko ibya discipline uzabishinje ibindi ishamenga umukinnyi yakora imyitozo akaba hari kandi akanayikora neza ariko noneho bakavuga ngo stile Omborenga ati murebe assist umudefenseur nimero kabiri ugezweho umonta sibyo utera santire Omborenga akora zingahe. Urumva ati Fazer yarabikoraga ati ariko Fazer turi umuturebe urete guhagarara muri zone ze hagira ikintu ukaho. Urumva ati ni iki yakina nacyo se nkemera ariko urumva nyine ugushakaho impamvu avuga ko n'igitebe cyawe ari kimwe imacu yatsura bakirana mukura se yatanze hase yagiye adutanga duke duke oya mukinyi ntano ubwo abarirwa kuri assist abakinyi bose sugiye ngo urumva ariko umukinyi ya defensive madatsindwe igitego bya niho wa mbere wavanje umubaza cyane buriya ku defana ari cyo mu defense arabashinzwe sibyo ibindi bizari nyongera nibyo ibyo bibaho
ariko noneho abandi bakaje kudefana none se muri Arsenal cyangwa Ben White wambaza ngo Santre Ziga ikipe iva kuba yatsinze n'ibyo umutoza yamutumye abikora cyane imikinishize n'imikinishize y'umutoza yego nimara karusho iba ari atu kibari muri Manchester This is our way nuri awe ari hasi kumatakireye oya biba ari byiza cyane iyo tanga ariko mu defenseur ireba compose uko hagarara mu kibuga n'ibyo umutoza musaba n'uko gukina nabandi yo rero abenshi bavuga ati ariko nanone muri imyaka ya umburenga amazi imyaka ingahe mu kibuga urumva umukinyi ukina imyaka 14 urumva hafi 10 na yatangiye gukina afite 2010 muri 2010 yakinaga muri cyo abanza 2010 nyine ari muri liste yayo ubwo wenda bara 13 reka tubari 13 ati si umuntu yakamutse koko n'abantu mubonamo na mutari mu gukamura igisheke cyakamutse kwaje kinase mu kibuga se bari byatugamye kwa iti ashobora no kubakuza ariko ikindi cya kabiri nta cyakindi cyo kubasuzugura ubwo rero umurenga niyo mpamvu nabwiye ngo bageze aho baramukaraba amasezerano yarangiye ntawamuvugishije ntawuvugana nawe nabo bati urye ndye ariko narakubwiye ngo uyu umurenga bashobora kubikora gutyo bose bariya bose bicaye muri apel ariko si bamuguze bamuzana muri apel football club Borenga gira pare muri APR football club nkuko isanzwe igira abapare muri APR mwabayobozi mwanje tucara ha afite umuyobozi wa musinga nange de ni no vite pare na ninde abajeneral muri APR ninde nange mufite muri APR ninde wamuzanye ntago mukubwira tangazaje umunsi waje mu munsi nago waje kuvuga kuri nicyo abantu bakwiteze Borenga akorwa operation ava Slovakia urumva njya kumufata ku kibuga cy'indege namukuruwe aho twamugejeje tumwiba Kiyovu na Rayon Sports yatangiriye urumva ibyo byose mwari mu mutumwe nande uwo twamutumwe nibanga ry'akazi cyo gihe nari natumwe muri mission ubikora neza urumva ukora neza mission abantu bahisemo isi turagenda twicara kuri select hotel bahisemo isi uyu munsi biteze kumenya ukuri ntabwo ndenza uwo pare womborenga kuko hari amakuru buretse gato hari amakuru avuga na yawe nimutungurwe no kubona hari umuntu ukomeye muri aperi uje akabwira abari hariya ati ibyo mwakoze nyuma y'umukino w'amavubi akababwira tomborenga ntakorwaho ngo hari ngo ufite igitambaro cye bakakimusubiza wenyine igitambaro cye bakakimusubiza oya ibyo igitambaro bambaro byo byereke ariko ibyo by'ingufu ziri gupezanya zitagutunga uromborenga nawe ari icece cya kabiri niyo zimuvugisha ushaka kubyuka ukavuga ngo urashaka wenda gushigiye guhirika wenda tubare urugero nka Toni pare wagahita akora ku rusinga akavuga ati umwana muzi papa watwabanye sha umborenga afite nawe nyine ufite umubyeyi muri apera agomba kwandikira ibaruwa amubwira ati ndaguseze mfite andi mahirwe nabonye ahandi cyangwa akamutakambira ati mubyeyi rero nabona banyirengagiza nawe wanyweye amaboko koko ibyo wavuga ni ukuri ibyo wabemera ni ukuri urandetse nawe ubwo rero ibya umurenga naho bihagaze njye sindamudesida ngo mukarabe ko bamwirukanye burundu kuko nanzotanga narasinye kontara icyambere kiriho mutangaza ikiriho ntabwo ubuyobozi bwa peri bwifuza umurenga uri uyu munsi uri kurukira icyaburi puraninga iki bagiranye ibibazo nawe ariko ukatubwira uti hari izindi ngufu ziri inyuma umurenga asanzwe agira n'abandi bakinnyi bamwe muri aperi bajya bagira aho bamwe mu bayobozi bashobora gufata icyemezo bakaza umuntu akababwira ati oya uyu reka tumureke nagenze higama higama ati muramushinja iki muzane ibimenyetso hari uwo numvise ngo bashinje ngo ntabwo avuga amakuru y'ikipe ati muramwa muhaya atuye umuvugizi ko atavuga ati muramwa muhaya mumureke yicara
ubwo rero abandi babaye tuna muntu yambara amapocketi n'ibisatsi bye ati mumwe muretse cyangwa umwana sinakubwiye wariye miliyoni 30 bati aya amafaranga yakoresheje murabona yafite ati muretse muzu buryo namuzanye uburyo twamuzanye muzu buryo ari umuranyaburayi wowe ubwo rero omborenga fitina kese uko ihagaze niyo ubuyobozi bwa peri bwa rwose ntabwo bwigeze bunamuganiriza ntaho yajya baramubwira nta nubwo baramukubita rizi leta ntibumwifuza ariko mu magambo meza mu magambo agaragara niyo uganire nabo urumva barakubwira ni ishati ingufu za nyuma zabaho nizo uwo muntu tubabwiye niwe yita parewe ushobora kuvuga ngo uyu arahaguma cyangwa bamureke agende uwakarangiza uwitwa Kritia rero uyu ni umuhungu wari wagize amahirwe akomeye muri APR Football Club yateye sezo nziza muri AS Kigali yaciye sezo nziza APR amugura inamutwara ku munsi wa nyuma AS Kigali gitwa igikombe cy'amahoro itsinze Kiyovu atera amakufa yataye atera cross nziza cyane sa santire bakeneye banze mbikubwireho umushabitsi wa APR w'icyo ariko reka mbanze nkubaze ko za santere bavugwa murenga dateru yazitera nyine ibyo bireke ko pasi asista zitanga abantu batazibagirwa igitego Shaibubu yatsinze atsinda polisi ibyo bireke pasi ya Kisigino ibyo ntibikora pasi ice cream yabahaye ubwo ya ndagira ngo mbanze nkubwire ibyiza bya Kristia n'umukinnyi icyo twita modern left back baba kinyi bakina ku ruhande rw'umoso bagenda ukabibona ko bagerayo agerayo wende iby'ingufu no kudefanda imbaraga ze zingi za Claude ariko nabyo arabimix Kristia ni umukinnyi umupira w'umuterekano set piece wa umutuma izo santere nziza ziri suwanye azishyira muri penalty box abataka bakandi bo bazibyaza umusaruro mutangazaje Kristia we azize iki Kristia rero bavuye muri mapinduzi ari umukinnyi uhagaze neza cyane sibyo APR iramureba mo hagati iramubwira ati umeze neza muri forme zawe wa muhungu we wakongereye amasezerano urabyibuka na mbere yo kugenda agiye twaraganiraga n'inshuti ze urumva bavuga bati APR irimo irapanga uburyo yakongereye amasezerano Kristia Kristia rero bamubwiye bati ngizi miliyoni 25 ku meza ongera amasezerano y'imyaka ibiri hakiri kare hamwe rero ndase tujye ufata amafaranga ataha byejo bibarabejo Kristia arinunguritsa ati mfite ekipe turimo kuvugana reka mbanze ndangize sezo ndebe amahirwe yazo urumva zo hanze nibikunda nibyanga turi rwose tuzabana APR ni mu rugo sawa APR amubwira atanyamara shatse waca kira ya mbere ibindi tukazakwigurishiriza hari igihe mugirana na pre contract ukazamukora nyuma ati banza urebe amajwi shafoste niba biri mu gukunda nabimeze neza we komeza komeza inkuru zawe rwose komeza uryongore se karyongore Kristia ubwo baramubwira ati wafasha ata Kristia ati ibindi by'ikipe twavugana tuzakorohereza n'abandi turaboreza reba shuti yaragiye ejo bundi banjeme yaragiye ntawe tutohereza Kristia ati oya Kristia rero nyuma yaho ariko icya mbere buretse mbere yo kurengaho umukinnyi afite uburenganzira bwo kutemera amafaranga ntabyo ejo bundi turi kumwe na migi aha yatubwiraga avuga ati kunegosiya muri iki gihe umukinnyi ashobora kutemera amafaranga ariko APR ahanini iby'ibiguha biba ari byiza Kristia rero aravuga ati ariko yari akibitekereza kuko ntabwo yigeze ababwira ngo nshaka kugenda ariko noneho Kristia imikino guhera hafi ku mikino nk'itandatu cyangwa umunani ya nyuma ya shampiyona urwego rwa Kristia rwari rwamanutse rumanuka gute se kandi arakina nyine ni Froge wamushiraga mu kibuga APR nayo ni imbere agatangaza ko atashyiragamo Claude nyine ibyo byo bya Froge bireke bya Froge wo wabivuze bye akora contre APR yakoraga contre y'umuntu none se abayobozi nibo batoza ariko se wewe uri murambaza ariko ki umuyobozi wazabushatse ndagira ngo inkuru tuyijyemo neza none se Kristia wenge ndabikubwira n'umukinnyi ubanza mutangaza Kristia n'umukinnyi ubanzamo uravuga ngo ubuyobozi nibushimu rwego rwe ganda kina kandi nkubwira ko ibyo bamuranaga yatangaga uyo santire uvuga yongeye kuzitanga fata ino mikino yose umunani ya nyuma nushaka ikintu yakoze cyiza urumva iyo mikino umunani ya nyuma ya shampiyona
imikino 8 ya nyuma ya champion yarabikoze rekare kizania nakirenga umutaro ni pereza ryabo rero sibyo basanze kitia asiga bamaze zorudre yumugoro hanze kibuga aryama tinze sibyo urumva agenda majoro Urumva aperi yubuse kubyo bya ibyo barakubwira ngo yumanuye forme zabo bashaka igitumana ako ni byimukinya cyari guperforminga ari kibitera sibyo ayi bya bamushakaga ema nana ikugushaka ema ariko byamwafecta mu kibuga kandi baramuganije barambaye ku rwego rwa basubira Kristiya ko muzi nk'umwana witonda nyine ku muzi n'umuntu mwiganye sibyo umuntu ashakore ko kuri aperi kuri ucunguzi sibyo kwigana sibyo kwigana sibyo kwigana ni nsema busanzwe n'uyu munsi mva mu kuzukuri wowe none se nituri inshuti n'abakenyi mutangaza Fosse nabuzi Fosse gutaha bamwishaka mushaka kujira muzima bwa Kristiya bwite sibyo ariko aperi sishaka no kubikurenzaho mutangaza nk'ubwiza ukuri Kristiya namubera umutanga bwo ubyanyu uzaje gutanga muri chipa azajyamo aperi we yamaze kumurekura urumva aperi boni impamvu ariko atayo ibyo nuko wenda ubwo yanze ayo mafaranga ariko se na kandi bale muhagambe oya ndavuga kera nyine icyo gihe cyake nako ari icyo kibazo kiritse urwego rwe nawe umubajije mu chipa y'igihugu yasigaye ubushize bwa mbere Claude niyamwirukaje mu chipa y'igihugu match ibanza ya nakwemera ko Kristo umurekura ari kugiye kuzana umukinyi uri kuri top umurusha ndabye ngo nzanye mangwe ndabye top uretse mvuga nemera ko Kristo umwe ngo nzanye imana ishimwe Emmanuel mangwe nyine turabijyaho none se nka mutereka ha uwenda nkahitamo hagati ya Claude na Christian ni 50-50 ikipe ishaka kuvuga iti ntago dushaka kuba fordinga turi babiri ari babiri dusigaje twasigaza wemera ko none se nimba aperi sibyo na Claude ari 50-50 baranganye ibyo byo ndabyemera sibyo aho ngaho ikipe ikavuga iti nta kibazo reka dusigarane Claude ko sanswe ari na kapiteni ibyo nabyemera ari icyo cya discipline nyine icyo cyo kuvuga ngo Christian ari amajoro ngo ari ni nabyo twavuze jo bundi hari ibyavuzwe batagushinja amatara ngo Christian ngakora ibi nibi ibyo bose barebye mutanga buhame barebye groupe asigaje ndamo twavugaga ibivugwa na ibyo nuko mu nyine groupe se iyo umuntu agushaka icyaha iyo abakinnyi bateraniye aha Christian ni umuntu ba uvuga ibi babiza bayi ashaka gutaha aranagagaraga urabizi ariko urumva wowe wowe sibyo mu birego bya APR harimo nabantu sibyo baje kurega uretse ntashaka kujya mu buzima bwa Kristo simbishaka sibyo sinshaka kurenza ku bya Kristo bagiye kumurega ishoro babarira uyakubuyobozi n'ubuyobozi urumva simbishaka no kwinjira mu kirego cyitwa Kristo Kristo nashaka ikipe ye ubuzima bwe ntahataza kuba ngo twanamusebeje ni umwana w'ishuti ariko se uko ubibone ubona ko kiri hasi APR yareko oya nakubwiye ngo niba ari 50-50 cyeretse niba ari 50-50 mutangaza cyeretse ari umusimbura ukomeye igiye kumusimbura icyo nakemera nekareka ikintu se ngo ntago atakanye ashaka ko ari umuhanga ariko discipline bikanga na discipline yihariko umukishi wa mbere APR yitse yirukanye ite ariko bivuye yirukanye Sefine n'umukinyi batitire niyo mpamvu nayo isoka bikayikora none n'ubundi ngiye kubyo gusokura watuye umukinyi ushaka kurenza umutwe wawe mutangaza kurenga urwego rwawe mutangaza nikenera nikenera abakinyi ba fazi nange discipline hano ni nandiko kwano ku kazi bazanyirukana kwa discipline batunga umukinyi ngo nuke rumwanga rwa discipline ari zero wakwemera ku mukinyi discipline ari zero gutese kandi froje aramukirisha kandi umva bavuga ngo froje ni bya froje na management ya APR ni APR mutangaza nkubaze ubu uyu mukinyi uyu mutoza w'umuzungu ananiwe gukora iperereza ngamenye ngo umukinyi wanjye Froje kuryama bagakora kontra APR y'abayobozi bashaka n'ibyo adashaka sibyo ibya Froje bireke ibya Froje ragiye ibyo yakoraga urabizi ntarengukanaga n'ubuyobozi APR ibyo rero umva nkubwire mutangaza APR ni itakaza Kristiya ikaza n'umukinyi usanzwe ukina hano mu Rwanda arahari kandi uzazamuka ni fose nico bita mu gifaransa ngo ni fore arishifo iraba ibivuye wowe APR izana izamura ubitwa inde uyu mwana prince yakina imyaka ingahe ari titre yakinye umwaka umwe ari titre umwe gusa aha nyine ariko yicaje ndimwe yo ntabwo rero avuye ajina oya ntabwo yavuye mu marina bise none se umukinnyi we umukinnyi yasimburwa mutangaza Manchester ni kimwe cyo kugira ngo mayino baramubaraga ubusi waruhetse
ni nawe ngende Foden Man City tamumwanya ari umwana wa junior yawe ari ibintu bisanzwe ibyo ni ibintu bisanzwe cyaraza yabonye ubu nako ari mu kumwicuza umwana wa academy rero na appel muri mu kugira ngo ifate ibyo byemezo ifite na plabe sibyo niyo mpamvu tugiye no kubijyaho uko ndi kubyumva ndumva ushobora kutubwira ko ibuza n'umwana wo mu academy nyine tugiye ho twagiye appel ndayikunda cyane witwa Yunusu yarereye uwawe ndayikunda cyane yeye bazamuka crema yarereye uwawe abo ndabashima ku rwego rw'umuzamahanga nyine sibaza na Cristiano muzamahanga yigeze international wahi umukinnyi mu mwanya upfa kuba ufite kurode uvuga ngo niwe nzuwe fondateri nzabashyigeho umusimbura n'umusimbura abo twagiye rero abo nibo nashatse ko dutindaho kubera iki kuko nibo abantu bibajijeho twari twarabakomojeho si igice rwose ntabwo tubagarutse icyo twari dukeneye n'izo detaye kutubwira ngo harimo disipurine harimo ibi abantu ubwo n'indi verisiyo tubahaye ntibatungurwe no kubona ibyo twavugaga bya Mborenga ejo bihindutse akaba yanahaguma ariko igihari ni uko ubuyobozi butamwifuza hanyuma mutangazaje rero faze ikurikiyeho rero n'abakinnyi bagomba kubasimbura niyo kutubwira abakinnyi babasimbura rutonde kariro rero ejo hituye hasi urundu ngo tuyisengaritse n'abantu bati pudu mbere rero yuko tugiye kujya muri aba basimbura ba Omborenga n'ababaka n'abandi abantu bakeneye ukuri kubashya kubasimbura ubundi baribaza babo ba Kristia appel abanyamukinnyi w'umunyamahanga nkubwira nanjye ndakubaza umunyamahanga nkubwira kubera ko abakinnyi b'abanyarwanda nibo baze appel bagomba kubita bayinjiramo uno mwaka bandi nibiheraho urutonde ndi narwo munyamahanga tuzamugura nyuma muri appel football club ninde ugiye gusimbura Kristia ninde ugiye gusimbura Omborenga nindi ugiye gusimbura baka kaduhere kuri Omborenga urumva uri Omborenga appel yasa ngo ufite umwana wabo yari yaratije mu ikipe ya Marine football club ni murumuna wa Zidane akaba yitwa Byiringiro Gilbert yajyanye n'ikipe y'igihugu yewe Faustin n'amakuru ufite nuko umutoza Amavubi yashyizeho vi aramwemera cyane uwo bita Frank Spitzler aramwemera aracyari umwana se amaze kugira imyaka 20 namukinnyi w'umwana umaze kugira imyaka 20 ntago ari ku rwego ariko rwa Omborenga nyine ariko sitire azakura ndetse yazarugeraho guta adakinnyiza appel igiye kure none si isanzwe itarareraga yarugeraho guta atakinnyi ko yaguze barushije ngo bavuye muri coupe du monde donc nta wundi mukinnyi urusha Omborenga uri buze ni uwo mwana arafatanya na Nzotanga wari uhari epr bamuterekaho ifoto ye Byiringiro Gilbert wambahaye bishop rwose umwana uhamaga mu ikipe y'igihugu bwa mbere agahita ajyana nayo bamutazira kagege ko kazi hariya za Kacyiru abita kwa Sorina hari iwabo ndahazi rwose ku muhanda w'amabuye ahantu najyaga nicara gutya rwose wowe rero yamaze kugeraho sibyo nawe ni umwana ugira ikinyabupfura ibintu byo kugorobya rwose sibye urumva kagege muri appel yabayemo ariko akabazo nkubaza nta wundi urusha Omborenga uri buze ni uyu nguyu uyu mwana arahabaye arakina bamwizere uyu mwana ni umwana wakuriye muri akademika appel icupa ni rya rindi umwana wakuriye muri akademika appel ariko kigeri kumujya mujya mufata abana muhite mwibuka iyo ndetse umukinnyi azakura ate natabura umwanya wa mukuru we rwose si ibikenewe cyane Omborenga ari gukina urushisha ngo agihari bari kumumenya ubu bariyanga mudani Omborenga arakomeye muri kiyovu nyine bariyanga mudani yaje ari muri gitero cyane ya 16 nabwo rusheshe ngo garere yize niyo yarari mu mizi yaravunitse se yaki yari yaravunitse none 2017 bahuriye muri appel rusheshe ngo niwe wakinaga yese yiwe akise bavunikije abakinnyi bose nta kibazo 18 18 muri jenerali wese agenda hanze yakize muri gitero ntuza yagiye yagiye muri singida agarutse ahita amwicaza none urumva Omborenga none ko imyaka nyirika ntabwo ari imyaka nyirika ntabwo ari imyaka nyirika ntabwo ari imyaka nyirika ntabwo ari imyaka nyirika
Faustina wewe ariko mutangaza ape ariko mwagushize serwa mwagushije ni umwana uri mu testile uri murashinyagura abakozi babo nabwo nabwishinyagurira uyu mwana akina style iyo mupira ugezwe ape twabwiwe buretse gato wewe tuvuga wayikubwiye kabanze ngumuyobozi ndinge nange ndavuga vuga ape abantu bashushanya bari gutekereza bamwe baravuga bati na APR ku bushobozi n'ubushongore n'ubukakigira n'amarushanwa izitabira ikwiye kuzana n'umukinnyi rushomborenga bamwe bakavuga bati twirefera ku makipe ya za Tanzania bamwe bati turashaka no kuyarenga ubwo na APR n'abakunzi bayo ni ku munekerezo nibyo birimo bakavuga bati niba ikipe nyayanga ire bikavuga iti gatatu wacu kibwana Shomari nakigenda n'umwe n'igihugu ni muzawa arasanzwe turaza na Joyce Romarisa Mutambara ikipe za Kaizer Chiefs zishaka bakavuga bati kuri kabiri niba tuwafite umwana na Nixon Kibabage ntabwo ari ku rwego turagenda tuza n'umukinnyi yahogewe kuva muri Aseke munyakote d'Ivoire watari ubugerayo bakareba bakabireba mu nguni zose bakavuga bati ababe n'igihugu harimo abasanzwe bazashobora bazaba bahari abo rero numvaga APR igiye kunzanira umukinnyi urushomborenga inzanira urusha Christian kuko nabo sibo nabonaga ariko niba bari busimburwe nabo uri kumbwira APR ni yayindi twagiye first rero ibyo uvuga mbanze mbigusubize ntabwo APR muri projet yayo sibyo yabyutse isubiye ku banyamahanga urumva ihita yuzura ingobyi ngo ako kanya tayari ngirarwana n'amatsinda kuko ishobora kuyabura nk'uko umwaka ushize yabuze sibyo uyu mwaka yayabura ariko ikipe yubaka ugenda kuri etape etape ugenda ureba ufite ingufu nke ugenda uzongera uyu mwaka abantu bano nibasanga bari hasi sibyo bazagura undi kindi gifaraho sibyo ariko bategura imyaka kugenda basimbuza urwanda umwaka utaza barangije amasezerano ye niba bona atari ku rwego rwabafashije sibyo bazabashakerema yindi musimbura sibyo ikipe ntabwo ubyuka sibyo ngo uyisenye ngo ite yuzura ingobyi ijya mu matsinda mani sitera bigerageje urabyibuka ikajya ubona ari ya kipe nyine urumva kandi za mani zitashoye ibigenze ugasanga zigerayo sibyo za Liverpool uyu mwaka Chelsea umwaka ushize urayize uburyo yiyubatse hafi miliyari yagiye muri Champions League se Aston Villa yayishoyemo nk'ibyo yashoye umupira ni icyerekezo wubaka utekereza ikipe mu gihe kirambye si ibintu byuka ngo wumve ko umupira uzijyanamo nubwo naguze runaka ngo ugiye gusora nishobora kuwagura ntibikunde ariko asohora yarabaguze basonge Alexander Song yanyuze muri za Arsenal okay rero ngo rero kuri kabiri nuriya mwana bazanye agiye gufatanya na Nzotanga Nzotanga umwaka gutaha urwego rwe natarufasha agira mu kibuga kikarasi n'ibwirizitsinda urumva ubwo rero ngo tumuveho Gilbert wa Marine Gilbert Byiringiro yari yarabaye muri APR bamwohereza muri Kikajeje bamwohereza muri Marine gazamura urwego kibona iminota myinshi yo gukina inota arayibonye mu mwaka umwe ayisagaruka mwino kino mupira twagiye kuri gatatu kwa Christian umusimbura araza kuba bafite umwana muto tayafite uburebure uburyo arengura bamwita kiganza Rayon Sports yamukubwira yarenguye umupira cyangwa mu gikombe cy'amahoro mu izamu yasaje kurengura uya ariko akina na gatatu zigezweho sibyo nataye ye akina yitwa Nigena Emmanuel bakunda kwita Mangwende akina mu ntare tereka bishop kandi si ubwa mbere bazanye umukinnyi wo mu ntare ngo azafatishe muri APR ayifashe ari ahantu nabonye akantu k'urwenya umuntu yagiye kugura inkweto azi ngo ni kagege ngo na Adidas asanga handitseho ngo Abibas urabanza ukitonda ugiye witonda nyine we Mangwende abantu bari bategereje si uwo muri Maroc n'uwo mu ntare uwo muri Maroc bumuretse umuntu we rwose eritse umuntu yagiye kugura inkweto ewa na ngati dasi ndayihaye ageze iwe basanganditse Abibas mubanze mu murebe yagira ngo na Adidas abafana ba APR APR tani mitozo ni Mangwende wo muri Maroc ni Mangwende w'i Kigali ni Emmanuel Nigena urumva first wapinga APR yagigira abakinnyi b'intare bakayigirira umumaro bayivuye muri junior ntabwo ku rwego none se Claude nahari si we titire oya bakinnyi bo muri academy ariko nanone hari uburyo ki none se mayino twagwaga mayino mukanya arimo araseka sibyo none se Manchester niyo yifashije
no kuvuga ngo umukinyi uvuye muri academy bonzi azaza nka introduction ntagazaje ku mutitirera kera kumuzamura akazamukira akagira uwazamukira ngo Yunus bamuzana basi ba preside baraseka gati cyana sekize kizaduhicaza ubuse niba arimo kwirukanwa tangaza urimo yashinyagura oya mbashinyagura iki muri process ikipe igira process nibyo ni process nibyo urumva ubwo umwana arahabaye natuguma yajyana kuri gatatu rega nacyo ni igisore urumva ni kugeraho ubu rero uwo mwana bambwiye ati amahirwe yawe ntagara yo kuma mu ntare ngwino hano tugutyaze mangwende ubushize mu myitozo ya peri itangira proje hari yari arimo ikipe nkuru abantu baramubonye w'umusore abantu bose bajya bati kino kinyamahanga cyavuye batakizi uyu mukinnyi ari muri APR Football Club uyu mwaka igomba kuzasohokana cyangwa kuzaba afite muri squad yayo ubwo akaba umusimbura wa Claude umusimbura wa Claude wasimbuye nde twagiye hagati mu kibuga tuti waratubwiye uti hari abakinnyi nabo bazagenda uwitwa Parufe yagiye agomba gusimburwa n'umunyarwanda nuko bazazana undi mukaseri w'umunyamahanga ariko Parufe yari umunyarwanda wakangahe umusimbura yenze na kugiye cya Casimiro yaje asimbura Sefu yirukanwe urumva uyu Parufe rero bamugumishe muri APR Football Club bamuvanye muri APR Football Club bambwiye ati gendere ashobora no gusubira muri Marine kuko yari afite na kontara y'umwaka muri APR ashobora kumutizayo bazanye igishyitsi cyabaye muri Marine Football Club bamwita Mugiraneza Foroduwari uyu si ubwa mbere bivuzwe nubwo ari umukinnyi udafite urwego mpuzamahanga forodo w'umukaseri muri Kiyovu Sport ariko aje ari umusimbura nawe aracyari muto urumva yari kapitani wa Kiyovu forodoware nk'umuntu wabanye na APR muri Marine perezida urumva forodoware nawe ni sawa uje muri APR Football Club ubu ariko ntabwo ari umutitireri mbibabwire uko uvuga ko azaza ariko naza akabikorera naza akabikorera akemeza umutoza ubwo iyo aza gusanga nka Froje ari kumutereka mu kibuga Froje buriya ntabwo yagendera kuri inde urumva ariko umukinnyi ugaragaza performance niwe ukina n'undi nibyo uwo ni uwundi sibyo undi rero hari uwitwa Muzungu dushima Imana Olivier uyu nawe Muzungu APR ifite abawinga babiri igomba kurekura bandi batari baka uwitwa Sanda n'uwitwa nde nuza Dani yego Dani bamuzanye bazi ko azakina nk'umunyarwanda biranga pe bapamu baracyahari urumva biranga ko kwirukana agasigara pame nabyo APR menya nta kintu ubu rero Dani uyu dusinga Imana Olivier niwe uje uzajya niwe gufatanya n'aba barafinda nk'uko na kategeya yaje nyine abo bose irabatunga nyine urumva kwirira amafaranga na basuadi player kandi abo kwirira amafaranga squad player tanasimbura nguwo muzungu ariko uramwemera we muzungu ni umuntu wabwiye agiye urangira amakipe atari APR makipe atazasohoka namurangiye atazasohoka polisi zani yageze bakayikubita polisi ntabwo uyu ukagera yoni bayikubise aya muzungu nawe ya APR igihe ntekereza asaba aha muzungu arahari azaba ari muri APR Football Club umwaka utaha bamaze kumvikana igisigaye ni contract n'ifaranga icyatunguranye mwabagabo mwe nanjye ntemera bayigezemo nanjye ntemera wumve sawa ko kubandi utubwire mfashe mu mutwe ndavuga nta mbaka na kibyose ni popopopopopopo ngo APR arebye amakwisi ngo irebe ubugisore bona uburyo kizambira umusatsi irabwiwe igitego cyanyu uburyo ngo gihembwe fosita kivuga ati ngo iki gitego yamaritse burya afite gosh magic ninde se arisene tuyisenge akiva mu ikipe y'igihugu amavubi amanukanye na muhagire ngo APR yamutangiriye nzira azimutanga azatubwire ni ukuri arisene muri APR FC mbese ibyo yavuze byose tuzabireba uyu munsi ari kumanura ibintu byatari byo ni ababaye bayobozi ba APR nawe aracyari muto
Babajwe n'iki? Oya ahubwo ahubwo mutangaza kinaga yakinaga mutangaza kinaga bya binye basaza arabadukurikiye bakeneye kumenya niki cyabizeza ko aya makuru duhaye arukuri duhereye kuri yo ya Arsene ukajya wabo bana wenda bamwe babemeye ko bavuga bati nabana bikipe bavuga bati Gilbert igeze kwikinira bavuga bati biroroshye kuba bahita Mangwende nigene Manuel ni umwana w'intare yahinduka bavuga bati yahinduka kubera ubuyobozi bwo hejuru urumva cyangwa ni igitutu wenda twaba twashizeho ariko umukinnyi apera buri Mavubi akenshi bifite inyota yo kumugura ambara umwenda wowe gusa ambara umwenda w'Amavubi uburi umunyarwanda none se kuki Arsene utamwemera kandi abandi utubwiye uretse kwambara umwenda mu kibuga ntagaruhanga ni kuri jewe Arsene ndamuza bahariya mu gatsata agenda akora icyo bita muzunguza bakure urumva baba saza bamaze gukina amaze kubakina yo gati ntagati kefite ntagati kefite urumva ejo bundi umuntu namureba amusanga hariya mu gati bari tugende cyanguko ariko kuba akina abasaza ntabwo bikwiye ko yaba afite impano nibyo ashobora kuba afite impano rwose na Arsene na Rayon Sports yamubwiye ati tuvuga ngahe ateye muzangenera mw'abantu mwe ndayakira ariko nasanze bwa ari uburyo arya burya Rayon ntibuza bwa na Faust ahubwo yari azi gahunda abagora yumwese nejo bundi wamutumye muri yo tumure mabwe tigende umureyo wawundi igitangaza ariko gukina umupira ntabwo bivuga ngo ufaniye iyi ekipe yayikinira uwitwa Baka mwamushinje kudatanga assist uyu niba ari assist ajya atanga Arsene afite tayi icyo nzi cyo afite tayi wamubwira mu kibuga kirukanka ikibuga cyose urumva ariko icyitwa kabumbu wa mupira nta kigenda jewe ndambamba abona ndepiyara narebye abakinnyi benshi narebye iki cyose arutwa n'umwana uri mu ntara nawe ni umusimbura nyine watubwiye se ngabandi ni abasimbura ngo rero yabundi bagiye kuzana umuwinga w'umunyamahanga ubwo nawe yasimbura rero nyine narye kuri ku gifurumba by'ishorongi ayicara ry'ifi none se kuko yaba avuye muri leyo Arsene ni umuhanga ndashaka gukorotira Arsene sindenza aha niho dusoreje rwose niho dusoreje twigire ku mutoza wungirije ninde rero reka twamamaze ndabona twamamaze gato mugaruke mwumve umutoza ugiye kujya muri APR yungirije w'umunyarwanda ariko ibigwa arabifite umutoza mukuru aracyashakishwa muri APR ibyo ngibyo byo nibyo twababwiye Garido Santos ikipe ya USM Argent. Hanyuma se ubwo ngo ni umutoza mukuru w'umunyarwanda wazubwira abantu rero aha ubwo umutoza mukuru warategerejwe hari abagiye bavugwa nyine muri APRFC utegerezo tuzabona kabisa uratubwira uti rero hari umunyarwanda uri bwinjire mu ikipe ya APR hari umutoza w'umunyarwanda winjira muri APR Football Club ugomba gufatanya n'umutoza mukuru akazaba ari umutoza wa gatatu kuko umutoza mukuru azana wungirije n'uwa fiziki muri uyu munyarwanda abantu bose baribaza ninde uyu mutoza ugiye kuza muri APR Football Club ninde batangiye tuvuga ati Mashami Vincent biravugwa ko ava muri polisi akajya muri APR Football Club Mashami aradushwishwiriza ati genda umutoza wa polisi na polisi uburyo IGP yari yabivuze sinzi ko Mashami arimo gutinyuka cyane sibyo yewe na rero tunahuye nambwe ati nabazi za APR ibyavugwaga kuri APR ati nta n'umuntu wambajije rwose urumva ariko n'abantu bakaseka bavuga ati ariko se Mashami yava muri polisi akajya kungiriza urumva agiye kujyana ikipe muri confederation abenshi bati ninde ukandagirayo ndabona kuri channel yacu amaze guteka ifoto ye ari kuri YouTube rwose bo babana bamaze kumubona kare kare uyu mutoza yitwa Thierry Hitimana yabaye umukinnyi ukomeye mu ikipe ya Rayon Sports n'andi makipe atandukanye abo mutoza Thierry Hitimana abadete tekinike muri Rayon Sports nyuma bo n'umutoza wungirije wa Ligue 1 Marine ubwo yanatoje ariko muri za esi Kigali yatoje ku muri za esi Kigali yatoje Rayon Sports umutoza mukuru APR Muhonda baramwirukankana urumva muri za 2026 urumva yamuteye bingahe APR
yamuteye tatu uyu mutoza rero atya muri Tanzania yubaka izina sohora ikipe yitwa Namugo Namugo rwose ayikinisha imikino ya Confederation Cup ananitwara neza aza kuhamagarwa n'umushuti we magara babanye muri Lyon witwa nde Gomez Dalosa bajyana muri Simba yabaye no muri Simba kabisa aba muri Simba rwose naba Simba urabizi baramwemera akavuga ati azi kutonda kashagaswa ire neza cyane ngo yaje gusimburwa na Masudi ngira ngo ajye kumbyirizayo urumva uyu mugabo rero yari mu Rwanda rwose arya sinayindi kipe yo muri muza yaje gusubiramo nyuma bikanga muri Tanzania ntibatari alliance cyangwa indi wundi gusa ntago nyibuka ashobora ko ari mutibwa gutyo ubu yari mu Rwanda sa ari muri alindi yari ko alindi yakoraga ibyo amabuye agaciro yaje kumanuka atari gita ariko numva nayo yibaye mahugu uza kureba CV nawe yayikwereka bibandikamo Tseritimana Tseritimana rero yatozaga muri Academy ka Bayern Munich niho yari umutoza wungirije uriya muzungu mukuru akaba yari kumwe na Aloys Kanamugire kubita muri Kidage akajya avugana n'uriya muzungu w'umudage urumva Tseritimana muri karite z'abatoza aperi yifuzaga umutoza ushobora kuba communique mu ndimi zombi icyongereza n'igifaransa ubwo n'abatoza bakuru nyine b'abazungu birumvikana urumva kuba afite na CV igaragara benshi bagifuza bavuga ati ne Eric Nshimiyimana ariko Eric Nshimiyimana afite indi mirimo muri APR bagomba kumuramutsa bivugwa ko ashobora kuzajya kuba ari ugiye kuzamubana mu ntare akajya azamura tara zigaragara nubwo bataramwemeza Ive Rwasamanzi na wundi bavugaga asho agiye kujya kuyobora amarero ya APR yose ari nka direct technique muri APR Tseritimana rero uyu mugabo usanga ukina muri ya kipe njya mbabwira ishyiraho abantu benshi mu mupira amaguru harya nagatoza muri Andara Tseritimana na Andara bamwe oya ntayo ni Batista na ni Batista hanini iyo Rwasamanzi yigijwe nande Rwasamanzi kuko ya Batista yinjwe na nuzana na Romami Marcel Sostene harya ari Sostene buryo agira yindi mu hagati kaya Rwasamanzi na chipa afite Sostene ni Sostene ni ufite nde Sostene ufite mu indi aha Rwasamanzi we yagiye mu nkuru nyine nk'umwongereza Eric na 20 yego urumva Tseritimana rero wari mu kipe ya Bayern Munich biravugwa ko uyu mugabo mutangazaje wabaye muri Rayon Sports urumva ari dete technique ndetse wanayikiniye ubu niwe ugiye kuramutswa ikipe ya APR nk'umutoza wungirije kuba muri Rayon byo nta nicyo bitwaye ibyo ni akazi kuko umutoza ufite CV ndetse no mu makipe menshi ariko icyo nibaza kuki bahereye kumwungiriza umutoza mukuru kandi nkubwira ko bagomba kumushaka bitarenze iki cyumweru umutoza n'uyu nguyu ntagarasinya ninjiye mu rutonde none se umukuru naza akamwanga amwanga kandi apera kuge ko igiganya n'umutoza mukuru yamuke tugomba gufite mu munyarwanda wacu ni condition abazi ayanze se amwanga oya bwo ngubwo kireka batamumenyeshe batari mubwiye imbere muri kontra eh batari mubwiye imbere kuko ari na negotiation nyine babigeramo babigeramo za wabimubwiye akakorana nyuma y'iminsi ibiri akavuga ati yose we nifuza none ze rwaka na iki ikiza ikiza ari fani bari babimubwiye wari wabonye kwibwira ku ikipe wari wabonye ngo yirukana abatoza bagenyiriza mu APR ako nyine ikiza nuko umutoza mukuru nyine ari APR bikubwira mbere ikakubwira ngo gurutse na gushye barakoze bati nubundi Thierry asanzwe mu ikipe ya RG arimo aratoza ikipe yabarinda umukuru w'igihugu urumva mutangiye kwinjira mu kigiye neza kochi kochi bimeze bite ko nakubuza umutoza toza wa wundi mudafikira ranera kama ariko kochi banze nko filime reka banze mubaze namubarize kuri mikoro hite ndeba SMS kochi abakinnyi numvise bagiye kuza muri APR nibyo nko filima kocha aranyunganiye ambwira kuri Thierry kochi banze umbwire uwo bita umuhungu wawe bita Gilbert Kagege araza
Jeje se barabanye. Uwo bita arahari amazi igihe. Ko mutoza buratsaga tutandika utamuvuga ndatuma bamenya uwariwe. Umutoza. Uwo bita Nigene Manuel Mangwende araza mbira kuri abo babiri gusa. Arisene ubibyihore. Arisene na. Umutoza nko firima nakuze nakubuze na. Uyu munsi yarakuye ngo ndakubwira APR byose ko nabwiye mutangaza gini APR yange nemera ntabwo bishoka ko abari bigura. Nakubwiye ngo ndakubwira APR. Serite Imana rero nubundi ubwo yarari muri Bayern. Nubundi APR ibwo yakomangaga mwese ubundi yo watangiye gutoza abasirikare ubugira ngo sibyo nyo watangiye gukomanga nabyarije aho sinatungwa ahubwo ne abanyi bamaze kubifungura nikone ko nago bagwishura batagwishuriye kuri abanyi ubwo arimo aratoza ikipe y'abajepe y'abajepe ahubwo nubundi niyo nzira yamujyanaga muri APR nzira yamuriye nanze kubyemera ahubwo ubwo yese mbyumva ubwo rero tsiriye Imana biravugwa ko nyina niwe ugiye kuba yungiriza umutoza mukuru bagomba kuba batangaza mu mpera z'icyumweru cyangwa se byanjye kuko bagiye bambwira mu mpera z'icyumweru bikaba ibyumweru bitaha urumva icyumweru kikagi cyose kigiye ariko Thierry Imana mukomanga mu ruge rwa nyamukandagira mu kibuga akamutoza wungirije arimo ndetse ubwo Seve barimo barayiganira rwose hariya ku kimihura bayihindura bayibwa ati Thierry ariko ubwo wamugani wawe ubwo yagezemo hariya se ubwo urumva Seve aragezeyo yose oya byose barabizi kandi hari hasi hose sa APR nyine ubwo na twavuga tuti mutoza wungirije we ntacyo abatwaye kandi Thierry Seve arayifite keretse abayo kunaniranwa n'umutoza mukuru ibyo byo nta gitangaza umutoza mukuru none se niyo yaba ari umuzungu mwene wabo n'abazungu barananiranwa ari abazungu ubwo rero kuri Thierry Imana yinjiyemo ntacyo bitwaye burya amatsiko keretse uvuze ngo niwe uzaba mukuru amatsiko abafana ba APR bafite ni ukuvuga ngo bategereje umutoza mukuru bakavuga bati ninde yaba bari abagarido bavuzwe n'abandi ba Aritz Lopez n'abandi bagiye bavugwa muri APR bakavuga bati uwazagaragara ryari cyane ko ikiri impamvu APR yanatangiye ibi byo kubanza gukemura ibyo mu Rwanda ni uko mutangaza agiye ibizi ko Sekafa irahari ikipe ikeneye gutangira imyitozo kare igategura imikino yo mu kwa munani ya Champions League igategura pre-season imikino ya gishuti n'ibindi byinshi ariko urugamba ntabwo ruzayorohera urugamba ntabwo rworoshye cyane ko noneho yamaze no kumenya amatariki amatariki bamaze kuyamenya y'imikino ya preliminary round ubwo ni round ya mbere preliminary round muri CAF Champions League ndetse n'itariki zo kwandikisha abakinnyi nyine bashaje umutoza ya confirm ya Timangwende yaradusezeye araba yambaye umwambaro w'ikipe nkuru ya APR maze wetwa ruhamya nkiko iva nawe arajya muri APR umunyezamu Pierre ibwo aragenda ariko hari Alexandre se we nagenda wa gatatu iva akaba umuzamu wa kane wa gatatu oya ubwo nta wundi bazazana ni Pierre Pavel Nzira ubwo na iva okay ubwo rero nibyo rero APR se ubwo hari igisigaye ndumva ari ibyo ngibyo twimanukire muri murera murera sare kirimo hari kirahari nyasenegali bamanuye intwaro kampani urumva GSM urayizi GSM ya yanga se hariyo nzizi iyo muri se GSM burya niyo mugabo bita hariyo yibusobanura kuri yo twahimubwi Garib Salid Mohamed imbari Global ki Global Soka Global Soka Management Global Soka Management GSM nibyo turati kugira ibintu tuba twifita aha gusa ikiriho banza umanurire amafoto muri murera ntibasinziriye banza umanurire amafoto akanama kagura abakinnyi kacaye tugiye ku mukinnyi umwe kuri umwe bagira ndabaha babiri ntago ndenza babiri ko bitubangura ko muri murera konzi ko ndaguha babiri abasenegali baberetse seve bafite ibikombe nagerageje kubaza barambwira bati simbigarukaho wikwigo kandi ejo baratubwira ngo abasenegali baracyahari none ndetse wazanye se naze mubwira ntabwo urengeje imyaka 20 bafite ibikombe aba bibiri kane kabisa ibikombe abo ni bandere murera iramanuramo umuwinga umumiye utanga pase ihumirije
igira gutya icamo kabiri ataga pasa atarebayo icamo kabiri papa muranga tumutera kama ari mukumbuye umwanyi so ubwo rero muri Rayon Sports avuga uti hari company y'aba Senegal iyo ngiyo igiye kugura abakinnyi yazanyereye ngo itoranye mu murabana ntabwo abantu babumve neza nanjye sinkubwiye ngo ikijigo cy'imyaka 30 akana buretse gato abareyo mbanze babwiye bazubategoza bategoza akanama gashinzwe kugurira Rayon Sports abakinnyi akomeje mu kizere buretse gato karimo abanyamupira karimo bawutoje karimo bawukinnye harimo n'ijisho ry'abawuvuze nakemeye ko nashyizeho vi gafite urutonde rw'abakinnyi benshi bahana imbere mu gihugu abo hanze Uganda Kenya Cote d'Ivoire Mali Guinea ibyo nibyo bihugu bamaze kumbwira ariko bambwiye bati nta zina na rimwe ubu turi gukorera mu bwihisho mu bwira ubukomeye ako kanama mfitemo umuntu ariko yambwiye ati ntacyo nguhaye ubwo reka ngendere kuri ibyo byamutangaje bagushwishwirije GSM iri gukora nakubwiye ngo GSM ni wari uyizi Rayon Sports nta gitutu ifite yego irabizi ko abafana bakeneye abakinnyi kandi ni nako bimeze abana bambaye imidari urababona wowe uri muri ibyo ngibyo byawe abakiri bato baze bita umudari reba igikopo n'ibikombe baratwara ntibarimo abaje mu Rwanda ejo bundi cyagiye Senegal zana abakinnyi bato bano bakina muri Senegal imbere mu gihugu ntabwo baraba bakinaga i Burayi benshi harimo nabi imbere mu gihugu bari bazanye n'umukinnyi wazama ahubwo simbizi ibyo twagiyeyo mbere ko bita Ibrahima Seki Ibrahima Seki ariko mutangaza iyi Mercato nirangira tuzicara aha tuguha amanota iyi Mercato so far tubona tuti oya ntabwo ni meza se hari n'igihe tuzamuha amanota mutangaza aha tuzicara aha tuvuge tuti tuguhaye kuri aperi tuguhaye atanu ku icumi tuguhaye icumi ku icumi cyangwa tuguhaye abiri ku icumi kuri bariya abanyamahanga batubwiye aperi ishaka kuri polisi ariko bamwe yatangiye kubaza nabo bagiye kutubwira nyamukandagira se yo kuri reyo nabwo tuzaguha amanota ariko mutangaza ajye n'urye sheke uzayakire bantu bategereje kumenya aba bakinnyi ubabwira izo kampani ngo ni GSM Global Soccer Management duhere ku mukinnyi wa mbere ngo yitwa nde ubwo ni Rayon Sports duhereyeho Rayon Sports hari abakinnyi irimo irashaka nyine baba bazazanwa n'iyi kampani ntabwo Rayon Sports yigeze isesa gukorana n'iyi kampani ariko icyo yibwiye ntabwo ari izazana abakinnyi izantwara ukaraha ubutaka ba bakinnyi abarundi bazita ngo ni ruhanyanganda ba bakinnyi bamena ntabwo bazazanwa n'iyo kampani uwa mbere rero duhaye n'uwo yitwa Ibrahima Seki yavutse ku itariki 19 z'ukwezi kwa gatanu 2004 afite imyaka 20 avukira Dakar muri Senegal n'umunyasenegal kanumva se ari umukinnyi ahubwo 20 rega buryo uba wagiye hanyuma akina nka attacking midfielder ubwo ni hagati mu kibuga ariko nyine asatse 10 cyangwa 8 yego afite metero 1 na santimetero 75 yakineye ekipe y'igihugu ya Senegal atarenje imyaka 20 ari nawo yegukanye iki gikombe cya gikombe bita ni ikombe cyari muri zone y'iwabo U20 African Cup Siegel nicyo gikombe begukanye hanyuma ubwo nta na byinshi cyane kuko ekipe yarimo uyu munsi ni ekipe bita US Goal ubere Senegal under 20 igikombe rero gutwara US Goal abizi ko ni ikombe cy'abana ariwe byitwaye umwaka ushize yari arimo ariko se kandi nkwereka n'umudari singuwe sinumva ari umukinnyi se ukeneye kubanzamo ahubwo muneze nyine se umwana bazanye umukinnyi w'imyaka 20 uyu munsi bari gukina ndabumva wari umukinnyi pe murere mubonye uwo ntacyo yaba atwaye ngo ni Seki Ibrahim amazero guhamagarwa inshuro eshatu yamagayeho yabaye nomine yamagayeho muri kolaps eshatu muri ekipe nkuru nkuru selekisiyo interinasiyonali
Sekurite nasiyonali nyine yacu. Sibyo se? N'inkuru ashaka kuba. None se ari niba se ari yaje mu Rwanda. Iraze niyo ari inkuru nyine. Eh, collapse eshatu. Nguwo, wamubonye? Eh, simbonane mbere. Seki Ibrahim. Aba bakomisiyoneri mu cyanga za gikweri. Umutoto akina mu kipe y'iwabo yitwa gute? Biho yita US Goal. US Goal. Undi rero. Kubita muri mu winga rero. Dukubite tubangura tujye ku mavubi. Tujye ku mavubi. Uretse Ibrahim Seki akurikiyeho undi wa kabiri bamwita Mbaye Ndiaye. Nawe ni umunya Senegal. Mbaye Ndiaye. Nibyo. Yakinanye n'uyu muri Premier. Yakinanye na Ibrahima Seki. Arengeze ngo ni Mbaye Ndiaye. Ariko ni bene wabo bose ni barasa. Eh. Wamubonye n'igikopo sha akimanukana. Cyane. Abugabo ni bo bakinnyi. Siko kugeza ne bagogo azana bagabo. Hagerayo. Ya moso ya yindi Imana. Imanura imizinga. Yarari muri Senegal yatwaye under 20. Ya! Singu. Eh arimo. Batsinda Gambia 2 kose. Uyu nawe yacyari muto afite imyaka 21. Ko yavutse 2023 ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatatu. Eh nawe rero akaba ari ubwo ni umuwinga. Na yari ahari dayambaye 25. Eh Selection Internationale imwe. Kuzemuye bwe. Yarasohora gariko. Wowe zumba bakinyi nagiye muri Senegal de numero 4. Ngo GSM yabiri mu kazi. Nyamara yabonye GSM bayitu byabana. Eh. Urumva? Yaryamanye n'igikombe. Foto ya kabiri baryamanye n'igikombe wamubonye. Afite n'umudari. Igikombe mugani. Ari ati yatiseguye. Uyu nawe iyi kabare wandimo iri mu n'igikombe. None so abangaba abandi bubwo nibo bakinyi babanzana. Sinabikubwiye. Reye nayiri mu kazi rega abantu bose barimo barajisha kamuni yacecetse ntagira imwe numa abantu babanwa ngo iki ifite ibyisinzira iri muri ababwira ngo yari jangwa bakanga miliyoni 100 yakabaga yego se tuye murajye kutugurisha umuntu w'imyaka tutazi urumva mutwereke ku rwego rwa kinye mu mikipe y'igihugu asi byo kugarura Chabalala numvise ibyo bimeze ko numva ari wogerayo nta Chabalala twari twarabwiye kugira ngo irashaka bataka bafatika iyere kubana rimwe bakubwira ikizananirwa ni negosiyasiyo y'amafaranga ya akademi bakuriyemo n'ibindi manura abakinnyi bakiri batoye nayo mukinnyi rege ejo bundi ugurisha amafaranga menshi ni nawe mukinnyi witwa yarenza muri season imwe Ibrahim Seki Seki Mbaye Ndiaye nabo ngabo simbagwaye se niwaseka katacumbikiraho kuri abo bakinnyi ba Rayon uvuga uti nibishaka ubwo ibindi uzabiduha ku munsi w'ejo ibindi ni ku munsi w'ejo ibindi byose tuzaba tuganiraho rwose duhure ku munsi w'ejo kuwa gatandatu sinzamara nta transfer nzakubwira rwose.